reka nizere ko mumeze neza, nizere kandi ko mukomeye cyane. Mushima nyagasani, wowe dukurikiye ariko utameze neza, ihangane. Ni ubuzima, ni isi tubayemo, twara mw'ibyo bihe bibiri. Ibihe bibi ni byiza, ubuzima ni umucyo n'umwijima. Rero uri mu bihe byawe by'umwijima, ihangane. Nawe uri mu gihe cyawe cy'umucyo, ariko uzi umuntu w'umwijima rwose mutabara umugereho. Ni byiza cyane iyo umuntu ari mu bigeragezo akabona abantu. Kuri screen zacu tugiye kuganira n'uyu mukobwa mubona ku mashusho yanyu, ni umuhanuzi kazi. Turi mu majyaruguru, n'umuvugabutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Twifuje kuganira nawe kugira ngo adusangize ku mirimo n'ibitangaza bya Nyagasani, kandi ahumurize n'ababaye bakurikira Baraka TV. Tuguhaye ikaze. Umeze neza? Umeze neza, turashima Imana. Hanyuma amazina yanjye ni Mukeshimana Juliyene. Juliyene. Turi ni mu karere ka Burera, umurenge wa Rugarama. Burera muri Rugarama. Muri Rugarama. Nuvuka. Nirenze kuri ibyo niho mvuka, ariko ababyeyi banjye bari muri Rwamagana. Bari muri Rwamagana. Ahantu bita Karenge. Uri ingaragu cyangwa urubatse? Oya, ntabwo nubatse. Ufite irekwa ritambuye. Ntabwo nubatse. Hanyuma muri ibyo byose nkunda Imana ndetse n'abavuga Imana. Hanyuma tutarakomeza muri ibyo byose, reka tumanze dusenge, kuko Imana niyo igena byose. Cyangwa se Imana niyo yadutije umwuka wo guhumeka muri iki gitondo. Hari abagerageje kuvuga ngo turi kuvugana ibyakunda, ariko twe twagira umugisha, turavuga biremera. Ni nayo mpamvu tugomba kumanza Imana imbere, ubundi twe tukagenda dukurikiza ku byo Imana iri gukora. Hanyuma reka dusenge Imana idufashe mu byo tugiye gukora, kandi tubwira n'abadukurikiye bakomeje kutugiraho umugisha, natwe tubagireho umugisha. Hanyuma tubane muri iki kiganiro, kandi buri muntu wese kigiraho kimukura n'aho kimugeza, cyangwa se buri muntu wese kimufashe bitewe n'impamvu. Hanyuma reka dusenge. Mana, turagushimye, tugushimiye kugira neza kwawe, tugushimiye ubuntu n'urukundo wadukunze, tugushimiye uburinzi waturinze, ntabwo twari kwirinda ngo bikunde, nta nubwo imiryango yacu yari kubikora ngo byemere, ahubwo kubw'imbaraga zawe n'imbabazi zawe waturinze biherewe icyubahiro. Kandi ngushimiye ko warinze imiryango yacu, ukarinda n'ibyacu. Ibyakatubujije amahoro ni byinshi, ibyakadukuye muri uyu mubiri ni byinshi, ariko ushimwe ko ibendera ry'ubutsinzi ryazamutse muri iki gitondo, tukaba turi bazima biherewe icyubahiro. Nyiringabo Imana, rero ndakwinginze kugira ngo buri muntu wese umwiyereke kuri uyu munsi, ari abadukurikiye bari mu gihugu cy'u Rwanda, ari n'abamwe hatandukanye, buri muntu wese uyu munsi mubere umunsi udasanzwe ku buzima bwe. Ngaho nyemerera ubane natwe amasaha cyangwa se iminota turamara aha hantu, kandi utugirire neza. Icyo dukomeje guhesa ni ugukora k'umwanzi, cecekesha imbaraga z'ikuzimu mu izina rya Yesu. Nyemerera uze utegeke kandi uganze muri iki kiganiro, nyemerera abo wagiteguriye kibagereho, kandi buri umwe wese kimuhumurize, kugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Wakoze imirimo myinshi kandi myiza itangaje, ni nayo mpamvu tuzaguhamiriza bikomeye cyangwa se mu makuba, ni nayo mpamvu tutazawema kukuvuga kuko izina ryawe rikomeye. Ngaho nyemerera ubane natwe, mbisabye Imana mbyizeye mu izina rya Yesu. Urakoze, amen. Amen, amen. Urakoze cyane. Ni Juliana niyo tugiye kuganira. Yego. Juliana, Juliana ariko ni izina rya kera, sinzi impamvu bari ku isura mutoya. Buriya hari impamvu. Uko byagenda kose hari impamvu. Hari impamvu bari inyisi. Juliana avuka mu muryango w'abana bangahe? Juliana twicaranye ahangaha ni muntu ki? Juliana yavutse akijijwe? Juliana yatangiye ganura rya byose turaza kubigeraho. Juliana turi kumwe ni muntu ki? Hanyuma njye mu kuvuka kwanjye, navutse iwacu ari abarokore. Mvutse ari abarokore, nanjye nkurira mu barokore. Mu myaka mikeya nari mfite ya 12, natangiye kuyobora abana muri ekore de dimanje. Hanyuma igihe kiragera ndakura, mba perezida wa korari. Kugeza ubu tuvugana, ndi perezida wa korari. Hanyuma nkaba ndi umwe mu bayobozi ba gurupe ya Kine, cyangwa se nkaba ndi umwe mu bayobozi bakuriye ibyumba by'amasengesho. Hanyuma Imana yangiriye icyizere, iniza uyu murimo. Tumuvugabutumwa w'ubushake n'ibindi Yesu adushoboje turabikora. Hanyuma niyo yavuze ngo hanura cyangwa se bikanzaho, umubwire icyo Imana yakuntumyeho. Hanyuma si byo nirata kubera ko ndi umuhanuzi, ahubwo nirata Kristo wangiriye icyizere akawungabira. Hanyuma ibyo byose tutarabikomeza, reka tumanze dusome ijambo ry'Imana riri muri Yohana.
cumi na gatanu umurongo wa karindwi. Hanyuma reka dusome, haravuga ngo nimuba muri njye amagambo yanjye akaba muri mwe, munsabe icyo mushaka cyose muzagihabwa. Ni ukuvuga ngo nituba ku Uwiteka tukaguma muri we cyangwa se tukwizera, icyo tuzasaba cyose Imana izakiduha kubera kwizera. Hanyuma muri iyi intego y'iki kiganiro mfite ni ukwizera, kuko kwizera niko kurema byose. Kwizera kwagukurana umuryango utagukura. Kwizera kwatuma wambara utarushoboye kwambara. Icya mbere upfa kwizera, ukavuga ngo niba Imana yaravuganye nanjye, icyo yavuganye nanjye no kugikora izagikora. Hanyuma mu kugikora nabwo igikora irebye ku muryango uvukaho, nanubwo igikora irebye ko ufite amafaranga, ahubwo iyo yakubwiye ati umva mwana wanjye nzakugirira neza, uko biri kose ukabyizera ko Imana yavuganye nawe ikugirira neza nta kirebye. Hanyuma iri jambo, iyo umaze kwizera ibibazo biraza kugira ngo kwizera kwawe guhite gutakara cyangwa se ucike intege. Ariko niwizera ukabona ko ibibazo bidasumbye ijambo Imana yakubwiye imbaraga, Imana no kubikora izabikora. Hanyuma hari ijambo rijya rinezeza rivuga ngo ibibazo ufite nibyo bipfunyitsemo umugisha wawe, kandi buri muntu ikibazo ufite kingana n'igisubizo uzahabwa. Ntabwo wagira ikibazo cy'uko uzasonza yuko ushonje, ariko usonza uzarya. Hanyuma iyo ushonje Imana ibizi kuzarya. Urumva icyo kibazo kiri kumwe n'igisubizo. Niba ufite ibibazo nka 250 bizangana n'ibisubizo uzahabwa muri iyi minsi. Nugira ibibazo bitanu hanyuma uzahabwa ibisubizo bitanu. Kubera ko Imana ishobora byose, kandi ntabwo Imana yakugaburira utarashonje. Niyo mpamvu natangije ijambo ryo kuvuga kwizera. Iyo ushonje ukizera kuzarya, uko biri kose urarya. Hanyuma iyo ushonje uzajya utekereza ko atari wowe wenyine ushonje. Hari n'abandi baba bashonje, ariko iyo Imana ikugaburiye biramenyekana. Hanyuma Imana irakureka kugira ngo usonze atari uko ibaze ibyo kurya, ahubwo aba ari ukugira ngo mu gihe kizaza nubone ibyo kurya uzibuke ko n'abashonje bababaye, uzashobore kubafasha cyangwa se wibuke ukuntu inzara iryana. Numara kwibuka ukuntu inzara iryana, uzavuga ati ya nzara yandiye wa munsi cyangwa se nicaye hahandi niyo iri kurya inshuti yanjye, uzagira icyo umufasha cyangwa ugira icyo ukora. Hanyuma muri ibyo byose twizera ko ibintu byose bishoboka. Hanyuma udashoboye kwizera ni ukuri ntabwo wapfa gutabarwa, ntabwo rwose nta naho byanyura. Ariko Imana yonyine iyo uyizeye byose birashoboka. Aho papa wawe atakugeza cyangwa se mama wawe cyangwa se abavandimwe n'amafaranga, icyo nzi neza iyo wizeye Imana irahakugeza. Kubera ko umubyeyi wawe ntabwo yavuga ngo reka, nubwo yari afite ubushobozi bungana gute, ashobora kuba ubwo atari mu mugambi w'Imana ukagupfira ubusa. Ariko Imana yonyine yavuze ngo iraguhaye igafungura umugisha. Igiceri kimwe cy'ijana kigira umumaro kuruta miliyoni itagira umumaro. Hanyuma tujya twizera Imana utitaye ku muryango uvukaho. Hari bamwe bagira n'imiryango ikomeye ugasanga nta n'icyo babafasha. Ugasanga afite n'umuryango ukomeye ariko no gukaraba ntago abizi. Ariko iyo wamaze kumenya Imana ukayisobanukirwa, umenya gukaraba naho kubwiye ngo karaba. Kubera ko Imana yo mu ijuru irakure kukageragezwa, ariko umuntu uzaba ukomeye amanza yaca mu bikomeye kugira ngo azabone icyo abwira iki ubwoko bwayo. Niyo mpamvu namwangije ijambo rivuga kwizera, kuko kwizera kurema byose. Kwizera kufata ikintu kitariho kikabaho kubwo kwizera, kuko na Yesu yafashe amazi ayahindura divayi. Kubwo kubwa umubiri ku mwana w'umuntu yabonaga ko bidashoboka ko amazi atahinduka divayi, ariko kubwo kwizera yahinduye divayi, buri muntu wese yibonaho kubwa amaraso ya Kristo. Hanyuma turashimira Imana yatugiriye icyizere. Hanyuma buri muntu wese udukurikiye cyangwa se n'abo turi kumwe kuri uyu munsi, ndabashishikariza kwizera, kuko kwizera kurarema. Hanyuma ushobora kumbaza ati wowe wizeye iki, icyo wizeye ni igiki, cyangwa se ibyo wizeye byasohoye ni ibi? Hanyuma njyewe hari icyo nizeye Imana yakoze. Hanyuma njye nabaye mu gihugu cy'u Buganda mpaba imyaka itari mikeya ijya kugera mu 8. Hanyuma nabonaga ari ibintu bikomeye bigoye cyane.
hanyuma nkabona gusenga ntago binyoroheye kandi ari byo nakuriyemo byahenga mu gicuku cyane ijoro Imana ikavugana nanjye hanyuma muri ibyo byose Imana yavuganaga nanjye n'abadayimoni bakora ariko kubwo kwizera ukavuga ati oya abadayimoni bakoraga mu gihugu cy'Uganda hanyuma babaga bamaze kumenya ko uvugana n'Imana cyangwa se kuri umukozi w'Imana nabo bakakugerageza kugira ngo barebe koko kari nyabyo hanyuma wenda tutari kwanjya jure kuvuka uri umukobwa reka tujye kwiyonzera wakuze ute wisanze mu Buganda ute hanyuma wavutse mu muryango w'abana bangahe festival navutse mu muryango w'abana 9 ninge mukuru wabo imfura mu bana 9 ndi imfura mu bana 9 hanyuma ngiye nagiye gukura nyine twabivuze ko nasanze wacu ari abarokore nasanze mama ari umudiyakoni n'abandi ari abaririmbyi hanyuma nanjye mfatiraho hanyuma mu kwisanga mu Buganda hari igihe Imana igivuga ngo nzakugirira neza cyangwa uzahura muri bya shambo ryo kwizera namanjije umuryango wanyu wari umeze ute mu buryo bwo kwifasha umuryango wacu nyine ntago wari ukomeye wari uciye bugufi ariko tukizera ko Imana izatugirira neza hanyuma wambajije mu gihe cyo kujya mu Buganda nari maze iminsi 5 ndi mu masengesho n'abandi bantu hanyuma ndi mu myaka 19 twatangije mbabwira ko nyine umuryango wacu uvuka hano mu karere ka Burera hanyuma navuye wacu muri Rwamagana nza gusura abantu bina hari muri 2012 hanyuma maze kubasura muri ayo minsi 5 nari nasenze Imana ikoresha imano ziravuga ati Imana ikurinze kwishingira ukazabura n'amahoro hanyuma impamvu nabanjije kwizera nuko napinze ijwi ry'Imana nkareba ko kubera uwo muntu wabimanuriye mita mbona akakoresheje amarangamutima sinagira kwizera cyangwa se ndamupinga muri make hanyuma muri uko kumupinga nashishikariza abantu bapinga kugira ngo babigabanye maze kumupinga ndavuga ati ntago bishoboka nta n'inzira byacamo kuko nabonaga atari umuntu wo gupfa gushaka mu buzima bwanjye cyangwa nkurikije nibyo nari naravuganye n'Imana hanyuma mu kumupinga nahise mfatiraho urugendo runonguye nabwo nzuko rwaje ariko kwari ukugira ngo Imana yerekane ko abakozi bahari bayikorera hanyuma nanamupinze nanjye ndi umuhanuzi mfata urugendo runonguye rwo kuzina mu karere ka Burera maje kuhagera hari inshuti nari mfite y'umukobwa arangije arambwira tuze kunsura hanyuma muri icyo gihe nari mfite umusore twafiyansanyaga twari twahanye naje nk'uyu munsi mweje aribwo aribuze mu rugo aribuza n'inkwana hanyuma nje naha umukobwa tuze kunsura kubera ko wenda nkora umwuga wo kudoda ya 2010 nakangaye icyo gihe 2012 arambwira ati wambaye imyenda mbona nanjye ndayikunze uzaze ngo amafaranga nanjye ugiye kundodera hanyuma ngiye wabo njyewe ntazi ko afite musaza we hanyuma nsanze afite musaza we nagumye icyo gihe nago nongiye kuvayo nagumye yo gucyo uri kumwe n'uwo musaza wese nasanze nyine musaza wahari najyaga numva ngo abantu bashaka batabiteguye nyine nkagira nkumva ko bitabaho kubera ko namuntu nakabibonyeho hanyuma nyimara kugerayo barakinze nyine tubana gucyo mbona nakundi kuntu nabigenza mbona n'icyo nabikorera ubwo muri ako kanya mpita nitwa umugore hanyuma igihe kigeze iwacu ntibabyumvisa neza abonye ibintu bikaze ahita tujya mu Buganda tugeze mu buga tutaragera mu Buganda twari tugeze gisoro twe tumaranye iminsi 3 hano mama iminsi 3 iminsi 3 hanyuma turi kujya mu gihugu cy'Uganda tutaragera gisoro habura nk'umuntu tumwe ngo tujereye nagiye kumva mu matwi yanjye numva ijwi ry'Imana rirampamagaye kuko ijwi ry'Imana njye ndimenya kuruta uko nakumva iry'umwana w'umuntu iry'umuntu ndarimenya n'iry'Imana ndarimenya rambwira tumva Juliane mwana wanjye narakubwiye niwanyumva kandi numwe umuntu uramupinga hanyuma njyewe nawe ninge tugiye kwivuganira ndongera numva bidashoboka hanyuma nange ijwi ndaryamagana kubwo kwirwanirira hanyuma Imana irambwira ngo ufashe inzira urugendo uragiye ariko mu byukuri nkuraye kuko ndi Imana naguzigera ugirira y'amahoro n'umunsi n'umwe kandi nagariwe gakondo yawe uri mu gihugu cy'u Rwanda hanyuma icyaje kumbabaza kikanangangaza Imana yonyine yaranyibwira ati icyo gihugu uzakibamo babaye na nubwo uzigera isekana umunsi n'umwe
hanyuma impamvu navuze kwizera guseka ni byiza bitwongera iminsi yo kubaho ariko koko nk'uko Imana yabimbwiye nago nigeze nseka n'umunsi n'umwe nago nigeze ngira ibyishimo kuva muri uwo mwaka wa 2012 nago nigeze nishima ngo nseke mbe nakwereka amenyo yanjye wari wa muntu wahoraga babaye mfite ibibazo hanyuma nkumva nshaka kujya gusenga hanyuma igihugu ngezemo mbona nakuntu waba no kujya gusenga rimwe na rimwe nkajya njya gusenga nihishe bigeze aho naho ngezeyo kandi mfite agahinda kenshi ariko nageraga agahinda nahura nawe nkaseka mu byokure ariko mu byukuri mu mutima na mahoro nabaga mfite wayabuzwaga niki rero icyambuzaga amahoro nyine ni umugabo mwaga muri kumwe icyambujije amahoro naje gushaka mu bintu nateguye hanyuma mu gushaka mu bintu nateguye ari gushaka umuntu utamuteguye hanyuma akakwibagiza ibyo byose ariko ngiye kubinyibagiza nako byigeze bibaho kuko yabonaga kankuye mu gihugu cy'iwacu namwe ne wacu nsanzeyo nanu wakuvuganira hanyuma za gusanga nanone muri ibyo byose amateka yaha adafatika mu bintu bigendanye no gusenga nsanga cyane kenshi bakorera satani cyane noneho ngewe nza guhangana n'abadayimoni naba nsenze nijoro abantu bakamenya ko ndi gusenga nabo bagahita bajya gukorera iki imana zabo hanyuma niba nashatse uwo musore nago nari nzi kanwa yageze mu Buganda ahita yinduka mu byukuri na muntu nge nashishikariza kujya mu gihugu cy'u Buganda kubera ko nakiza cyaho hanyuma nagiriye y'umubabaro niko nabyita mu gihe cyose namazeyo nago nigeze nishima hanyuma hari ukuntu Imana ijye ivuga ngo ikubita yegetseho nge navuga ko Imana yankubise yegetseho kuko iyo iza gukingura mba narasaze ku musozi nk'abandi hanyuma Imana yonyine itureberaho tutareba cyangwa se ikatuberaho imiryango yacu itari irangije iba mu ruhande rwanjye inkubita yegetseho kugira ngo bitagaragarira amaso y'abantu umugabo rero mwabanye mute hanyuma kumugabo nago twigeze tubana neza kubera ko urumva nyine nago nage bihanga bibiri bidahuje nago byashoboka hanyuma we yakoraga ibintu byo kumbabaza kubera ko twari tugeze mu gihugu kitari icyacu cyangwa se akabona ko nawe akuvuganira nk'ibikigo yakoraga hanyuma we yaragendaga niba ari mu kabare cyangwa se niba twejeje imyaka niba ari nka miliyoni ukaba utabona n'igiciro cy'ijana hanyuma niyo miliyoni nkavuga ati ninyibure hanyuma mbona amahoro yo mu mutima ayo mahoro nayo nayo nabonaga hanyuma ikintu yaje kumbangamiraho cyane kikambabaza cyari ikintu cyo kumbuza kujya gusenga icyo kintu cyarambangamiye cyane kijya kirambabaza numva kindwaje umutima ngeze aho nkajya mfata umwanzuro wo kuvuga ngo ngiye gukora mu murima kugira ngo mbone umwanya wo kujya gusenga hanyuma nkagera mu nzira nkajya gusenga nava gusenga nkongera nkaca mu murima kugira wenda ngamenye ko wenda mvuye gukora agiye ngo bagiye guhinga hanyuma Imana nayo iza kubana nanjye mu buryo butandukanye bwinshi hanyuma Imana icyo nyishimira cyangwa se icyo nyikundira nago yigeze inererana muri icyo gihe njyewe yaransangaga ikambwira ngo ukikandagira mu gihugu cy'u Rwanda nzabana nawe kandi ugikandagira mu gihugu cy'u Rwanda nzongera nkugaruke nk'uko twabanaga mu bihe bya mbere nkumva mbese bitazashoboka bitewe n'igihe cyo narindimo umugore umugabo mwabanye imyaka 8 mu Buganda imyaka 8 muri mu Buganda turi mu Buganda murabyarana se hanyuma twarabyaranye umwana ndamufite hanyuma ikintu cyaje muri ibyo byose nuko Imana yonyine yambwiye ati uzataha kandi ninjye uzagucyura ndavuga ati se wa mana we ko na amafaranga njya mbona hanyuma nkaba navugana n'imiryango yanjye arabona nzataha gute umuryango rero wakwanze ya nago umuryango wigeze umuryango wanyanzeho gato yakubera icyo kintu kigeze kubaho nshaka kuko nabo biyumvishaga ko bidashoboka ukumva umusore wa mbere yaje gufata hanyuma ni nk'ukwezi kwaciyemo wenda agahinda akajya kabaho k'umubyeyi hanyuma nyuma barigarura hanyuma muri iyo myaka twamaranye icyo nkundira Imana kubera ko itanereranye ikambwira ngo izanyura mu Rwanda nkabona ntanzira vase wa mana yuko nta amafaranga njya mbona ukaba buri munsi iyo ndyamye ugahora umbwira ngo uzanyura kandi uzanyura neza uzanyura gute mu Rwanda Imana yonyine irambwira ngo nago bishoboka
ndetse nago umugabo washatse akwemerera kuguhita ikiyo kugucyura cyangwa se ngo ubone inzira byacamo nje w'ikimenyetso nguhaye nuko umuntu uzataha azaguherekeza ndavuga ati rwa wamana nyeneye ikimenyetso kinyereka kazamperekeza kandi nashye imana irambwira ngo ikimenyetso cy'ambere cyuko azaguherekeza ibintu warusanganywe bisanzwe mu nzu nago uzabitahana mu gihugu cy'u Rwanda hanyuma muri icyo gihe ababyeyi be bari kure nabo nago twashikiranaga neza kubera ko nyine zari imana zitandukanye nago twashikiranaga neza ariko imana iyo yakoresheje itegeko birumvikana hanyuma muri icyo gihe itariki imana yari yampaye karibwo nzataha mu Rwanda nahise numaha ababyeyi be ariko imana ikora ikintu kubera ko namaje navuga kano kavuga ngo ibibazo ufite bipfunyitsemo umugisha uzabona kari yakano kuvuga ngo ikibazo gipfunyitsamo umugisha nuko hari ikibazo nari mfite kiza n'umugisha hanyuma nyimara kubatumizaho nago twavuganaga kubera ko Imana yambwiye ngo nguhaye ikimenyetso kikwereka ko nzagendana nawe uwo munsi nyibahamagara baranyitabye hanyuma bari bafite umutungo inaha cyangwa se inzu noneho kubera ko tutumvikanaga none Imana igiye no kunsetsa nabyitaka ari ukunsetsa irambwira ngo kandi ikindi uzasohorera mu nzu ya nyokobukwe kandi harimo abantu bakomeye ariko bazavamo igihe cyo kuvamo kitaragera uzayisohoreramo ariko muno uko kuyisohoreramo nabwo ari uzabamo kumbi kwari ukugira ngo Imana isohoze icyo yavuze ndi muri iyo nzu hanyuma muri icyo gihe bakinyitaba mbabwira igitekerezo cy'uko ngiye kujya mu Rwanda hanyuma n'umugabo nabo yumvaga ko yaza mu Rwanda kuko icyo gihe cyose twari tumazeyo nago yari yakagarutse mu Rwanda nyimubwiye numva arabyemeye ndetse n'ababyeyi bahita babyakira vuba kandi tutavuganaga ariko kwari ukugira ngo imbaraga z'Imana zigire gute zigaragarire muri njye kuko njye nago nabyiyumvishaga hanyuma muri icyo gihe njya kuza bamereje urufunguzo rw'inzu ariko kwari ukugira ngo wenda gupinga kuri njyewe kugaragara hari igihe kigera umuntu akihanurira igihe kikagera ukipinga hanyuma nkiza Imana irambwira ngo kandi ikimenyetso kikwereka ko ndi kumwe nawe kugeza mpaka nzakwambutsa ko muri icyo gihe byari bikomeye hari muri guma mu rugo bikomeye cyane bwari buce baratora Museveni ko byari bikomeye nawe urabyumva buratsa baratora perezida kandi si nko mu Rwanda wenda ngo bacunga umutekano urumva byari bikaze hanyuma Imana irambwira ngo ikimenyetso cyerekana ko nyigufitiye icyizere mu gihe abandi batabona ko kunyura wowe uzahanyura ikintu cyaje kunangaza muri ibyo byose nkakunda Imana kurenza ibindi njyewe nyimara kwambuka umupaka w'u Rwanda na Buganda na wundi muntu wambukaga habagamo n'abasirikare barenze no kwemera ariko nge narambutse hanyuma umuntu wari unkurikiye nta ntambwe nk'eshanu zari zirimo hanyuma nge narambutse umuntu wari unkurikiye bahita bamurasapfira mu mupaka bahise bamurasa ahita apfira mu mupaka hanyuma njye wibuke ko nari mfite ibintu nari nkuyeyo ndetse n'umwana ariko kwari ukugira ngo Imana inyereke ko ariyo yagize gute ikivugana nanjye hanyuma Imana ndayishimira iri mu gihugu cyo mu ijuru niyo mpamvu nakubwiye ngo ikibazo muri icyo gihe kugira ngo nze mu Rwanda hari akabazo kamanjiye kaba kugira ngo n'umugabo yumvike ko naza mu Rwanda ariyo mpamvu navuze ngo mbwira abadukurikiye cyangwa se n'abo turi kumwe ni ikibazo ubufite aricyo kiba kibitse umugisha wawe hanyuma turashimira Imana yatugiriye icyizere kandi kadukuraho tutashobora kwikura hanyuma muri icyo gihe nkigera muri iyo nzu nabayemo nari mfite n'umurima hanyuma uwo murima nago byaje nago baje kubishimira gusa kwari kugira ngo Imana isohoze icyo yavuze kubera ko yari yaravuze ko gakondo yanjye ari muri icyo gihugu ahubwo gakondo yanjye iri mu gihugu cy'u Rwanda hanyuma nyimara kuhagera nago bamwe babyishimiye hasemo nk'ukwezi numva barongeye barahamagaye ngo nsubire mu gihugu cy'u Buganda kubera ko hari ku isezerano ndanye nabwira ati Imana yavuganye nanjye yaragishohoje nabwo ndongera kureba inyuma iki ukundi hanyuma bigira inama yo kuvuga ati noneho tumunyage kubera ko afite umwana ubuzima buzamucanga abure na mituweli hanyuma yongera ahindukira aze mu gihugu cy'u Buganda mu by'ukuri kubera ko Imana yari yaravuganye nanjye hanyuma nkizera ibyo yavuganye nanjye hari n'ibimenyetso yamaye numva ko umurima cyangwa se ibyisi byose
niyo baritwara nago nakongera gusubira Sodoma ukundi kubera ko ibuganda njewe nafashe nk'ari nka Sodoma mu buzima bwanje nafashe nk'ari nka Sodoma mu buzima bwanje nago yigeze hambamo hanyuma umuntu nkunda cyangwa se undi nawe ukunda ntukamushishikarize kujya mu gihugu cy'Uganda kuko nakiza kibaye ariko ashobora guhuriramo n'ibyiza bitandukanye n'ibyahuriye aha akunda kumva ashobora guhurira n'ikiza gitandukanye ariko nago bishoboka hanyuma ushobora guhura n'ikiza kimwe ugahura n'ibigukomeretsa nk'icumi bitazatuma wishima mu buzima n'umunsi n'umwe hanyuma Ubuganda nago buba bworoshye niyo mpamvu nshishikariza umuntu ngo icyo wamenye ugikomereho cyangwa se igihugu cyanyu nacyo kigutwaye gifate nk'uko wakivukiye mukagisangamo ukacyisanga ukagikuriramo ugifate neza kubera ko n'abakivuyemo bashatse uburyo bakigarukamo bagira gute barakubura hanyuma nashishikariza umuntu wese urugero arimo cyangwa se ubuzima hagazemo nta buzima Imana itahindura hanyuma baje kunyaga turaburana birananirana ngeze aho ndavuga ati kubera ko Imana yavuze ko izabana nanjye kandi nibuka ijambo yavuze ko ibyo mwisi byose ari ibyayo ndavuga ati nakabuza mu bitwaye kuko nari niziye ko ibyo Imana ineganyiriza ari byinshi imbere yanjye kandi ndo mukandida w'ibyiza kubera ko umuntu wese ugifite ubuzima aba ari umukandida w'ijuru cyangwa se n'ibyiza niyo mpamvu nagize kwizera gucyo ndavuga ati nubundi umurima cyangwa se amafaranga nago byansubiza ahantu ntigeze nishimiye iyo myaka yose hanyuma ndashimira Imana yampaye guseka ubu ndaseka bikemera nuko waje kuvayo icyo gihe umugabo yari yasubiye mu Buganda bashaka kongera kumusanga oya nge naje njenyine eh waje wenyine nge Imana yarambwiye ngo azaguherekeza akugeza aha kugeza ndetse asige buri imodoka hanyuma asubireyo wowe utahe hari mu mugambi w'Imana kugira ngo ntahe yego hanyuma ko ari no kugira ngo mbone uko nkorera Imana nisanzuye mu byo nigeze nsengera byose ndi muri iyo myaka 10 15 gucyo 18 gucyo nago nigeze nsaba Imana umugabo udasenga kandi nayo nago yigeze munsezeranya hanyuma hari igihe yabonye ko bidakwiye no kuvuga wese ntagombaga bagutega igikomere uko bagu donc mbivuge ko bagufashe ku ngufu yego nko ku ngufu ubundi kuguma kujya gusura ahantu bakagufungirana mu nzu no kugufata ku ngufu birumvikana nako biba byoroshye umugabo ubwo yagumye hariya wowe uvayo umugabo yagumye yo kugeza n'isanyu ne ariyo nagaba gusaba ko mwasubirana se nago yabinsaba kubera umugambi w'Imana Imana iyo yakubwiye ngira ko ari iki na wakitambikamo ngo bikunde yavuze ngo nahangaha nahangaha nakundi kuntu byakunda we icyo yakoresheje wende igihugu cy'u Buganda kiramo n'ubutekinisiye bwinshi hari n'igihe kigeze kugera n'amahemba ngeraho bararugisha noneho biza kuza ni naraye nyoboye icyumba cy'amasengesho hanyuma banyohereza amahembe azana n'agacurama kwari turi twari dusoje gusenga Imana irangije irambwira ngo nubwo kakugeraho gute ukareke gahagara ariko ntugakoreho hanyuma icyo nshimira Imana rimwe na rimwe yatumaga abandi yabona nari kubishikira ikanyisangira nkanjye ikabinyibwirira hanyuma ndashimira Imana kuko ibyo yansezeranyije byinshi biri kuboneka hanyuma ngashimira Imana ikinkomeje ndetse no mu murimo wayo ibicanege ntago bijya bibura no kwiba ntago bijya bibura ariko kwizera kurema byose hanyuma ibikomere byo nibyabura ariko ndashimira Imana igenda ibyomora bakigira ibikomere wagize ku byo hanyuma ibikomere bizashira ibikomere nari nzi ko bizashira muri iyo myaka nakubwiye ko ntigeze guseka na rimwe kuko nabonaga umuntu wari wese nkumva ndamwanze kubera ubuzima bw'Ibuganda njyewe nagezemo kuki se mwamara imyaka 8 mukabya mwana umwe ntago washakaga ko mubijyana abana benshi hanyuma muri iyo myaka 8 nago nagari umwe twabyaranye ahubwo icyo muri icyo gihe kubera ko umwe yari ku ishuri ubwo umukora afite imyaka 8 undi afite imyaka 5 hanyuma umwe niwe mfite naho muri icyo gihe naje umwana ari ku ishuri bidashoboka ko namubona hanyuma umwana
ndamufite umwe undari mu Buganda hanyuma mpamya nashidikanya ko nuri Buganda nzamubona uya muvugana tujya tuvugana isana mugu eh arimo tukavugana zikona nta muntu wamenya ko wabyaye nyine benshi ntago bajya babimenya hari n'igihe mura n'umuntu nkabwira ati nyamaze ngende uyu nuyu cyangwa se nk'umuntu runaka yabagerageje kunkunda nkamubwira ati ukonze uramuzi cyangwa se uramusobanukiwe hanyuma nkakubwira ko ngende umubyeyi ugatinda kubyiyumvisamo hanyuma nkakubwira ati niba wumva ko nkubeshye nawe uzishyishyuriza kubera ko ngiye nkubwiza ukuri kose kirazira kubesha umuntu uwuri kandi utari we ahubwo bwiza umuntu ukuri niba yagukunze ntabwo icyo cyatuma atagukunda hanyuma igikomere naje kugira nicyo kuba wenda ntari nawe ntari kumwe nawe hanyuma ikindi cyaje kuhagera igikomere cyaje kunkomeretsa cyane ni uko utishima mu buzima siko usaza utanashaje kubera ubuzima hanyuma niyo mpamvu nakubwiye ati Imana ikubita umuntu yegetseho ni ukuri Imana yankubise yegetseho kandi ntibyamenyekana mu buzima narambaraga cyangwa se nkisiga yaba ari umwenda umwe ukabona ko ari njye ubayeho mu buzima niko gukubita Imana ikagukubita yegetseho kugira ngo itaguteza rubanda ugaseba hanyuma kuba wenda wanatinda kuvuga turiya ni umubyeyi njye nakubwiye ko wenda umwana wanjye mukuru afite imyaka 8 kuba bamwe batabyemera ni ukubera ko Imana impishe cyangwa se inkubita yegetseho kugira ngo bitagaragara nkaseba hanyuma ubwiza bw'Imana iyo bukugezeho bugaragarira umuntu wese yatari hanyuma reka jure twinjire watangiye guhanura ryari hanyuma mu guhanura kwanjye natangiye 2018 nari ndi mutoya nari ndi mu myaka 17 byaje bite guhanura nyine nge nakundaga gusenga cyane nkajya mu byumba by'amasengesho ndi umwana mutoya imwe na rimwe nkajya ndota inzozi nazibwira uwo naziroteye nkaje bigahita biba iby'inzozi noneho bivaho nkajya njya no mu iyerekwa ndi kureba najya mu iyerekwa nkabona ibyo mbonye koko najya mu iyerekwa ndi hano nkagera hari nkahita mbibona nkajya nkomeza nkajya gusenga kenshi nkakurikira abantu bajya gusenga abantu bajyaga gusengera bita samatari cyangwa se kanyarira abantu hari abantu bajyagayo mu buvumo nanjye nkabakurikira ndi umwana mutoya hanyuma impano y'ubuhanuzi nayiherewe ahantu bita samatari hanyuma Imana ingirira icyizere imuwa murimo bwa mbere biza niki cya mbere wakoze biza hanyuma muri icyo gihe ngo ni impano pe ndayifite rwose hanyuma muri icyo gihe biza nkeka twagiye gusenga hari umubyeyi wari waravuye mu nzu umugabo yari yaramuvunye ukuboko hanyuma nabo yaraje gusenga icyaricyo yakuriye mu bantu b'abapagani batazi kuvuga Imana icyaricyo ariko nyine ari inshuti yanjye ngewe nyiri umwana ndangije arambaza ati nese Julienne nakora iki ku buzima bunshanze ubwo yari yaragarutse wawe ndamubwira ati nacyo nagufasha ndetse n'ababyeyi babo barashobora kuguhinduka ndamubwira ati ahubwo hari ahantu tujya gusenga Imana ikakuvugaho kwino tujyane hanyuma muri iryo joro nari namuroteye inzozi mbona afite urugo rwiza ndabimubwira arambwira ati sha narundi rugo nakongera gushaka buri izo nzozi n'undi muntu waziroteye hanyuma turagenda turi abantu bagera muri 5 ndamujyana ntabwo yari azi gusenga icyaricyo tugezeho ndabwira ati manza bihana gutya ukabigenza gutya hanyuma turasenga ngiye kubona za nzozi namuroteye nanone ziragaruka zigaruka noneho ndeba gutya amaso ku maso rayiva ndamubwira ati rero mama gatese uko biri kose icyo Imana yanyeretse naniko kiri ndamubwira tugiye gushaka nta n'ikindi kibazo kizabaho kandi numara gushaka uzaba mu nzu itari y'ubukode kuko nabonaga adakodesha noneho muri ibyo byose nkimara kubivuga gutyo hahise haza umuhanuzi yaraturutse mu majyepfo i Butare hanyuma nawe ibyo namubwiye ahita abimuhanurira arangije aramubwira ati kandi Imana iguhaye umugabo w'umugisha ndetse n'ubukwe
aravuga ati rero uyu muntu yari yabimbwiye atari ko kubera ko nsanzwe mbona datitira ngira ngo wenda namaranga mutima cyase nuko mbona babaye hanyuma icyaje kumpa icyizere nuko yakoresheje abantu barenga babiri bakamubwira ikirenze icyo namubwiye hanyuma hari igihe yanze kubyemera kubera ko hari benshi bategereza ngo umunamanze yuzure umwuka cyangwa satitire nabyo Imana yabonye ko bishoboka nayo iravimba birakunda hanyuma muri icyo gihe muri ibyo yabwiriwe aho ngaho na kwezi kwashize atabonye umugabo umugabo yese amubona muri uko kwezi hanyuma wenda bigaragara ko yishingiye ariko ari giye unishingira mu mugambi w'Imana ikintu cyaje kumpa icyizere ndetse kigatuma nizera nuko bamaranye ukwezi bagahita bajya mu murenge kandi nyeka ko nta myaka irenze 3 bamaranye cyangwa nta myaka yarenze 3 bamaranye batarubaka n'inzu hanyuma inzu nayo yakuye muri urwo rutare cyangwa se muri ubwo buvumo inzu nayo yarabonetse hanyuma bituma nyizera hanyuma muri ku munsi wa kabiri musubijeyo hanyuma Imana irongera inkuru yamirambira ngo nimubwire ngo imuhaye umwana w'umuhungu hanyuma turashimira Imana ko n'umuhungu yabonetse hanyuma sinabo gusa ni benshi hari ibyo Imana yagiye ivuga byinshi yagiye isohoza hanyuma ndibuka ko hari n'ibyijambo Imana yigeze kumbwira ndi mu gihugu cy'i Buganda irangije irambwira ngo bwira uwo mugabo muri kumwe umubwire ko hari igihe kigiye kugera nanjye nkihaba umuntu wo kwifuzwa arangije Imana irangije arambira ngo kandi ukimara kubimubwira umubwire ko mu gihe cyo gutaha azaguherekeza hanyuma nago muri icyo gihe wenda twari twari dufite ikibazo hari igihe umuntu wenda yagiraga nk'amahoro y'isogonda rimwe hanyuma Imana nayo yuzu ubwenge iryo sogonda rimwe ni gihe itikoreramo ibyo byose hanyuma karangiza akambwira ati wapi iyo mana yawe itera umwaku nukayimbere kuko icyo kenshi namubwiraga nago washiraga iminsi ibiri kitabaye hanyuma turashimira Imana yajyaga itugirira icyizere hanyuma n'ibyo dutume bigakoreka hanyuma muri aka kanya mboneyeho no gushimira umuryango wanjye utaranereranye kuko benshi bajya bagira ikibazo cyangwa se nk'icyo nagize bakiheba cyangwa se imiryango ikabanga ikabavaho hanyuma ndashimira imiryango yanjye ari barumuna banjye ndabashimira bamarume bose ndabashimira cyangwa se bamama bose umuntu wese unkomoka ndamushimira kuko nago yigeza ncishamo ijisho ngansuzugure ahubwo baranyubashye bamwe bakamfata bakamumuriza bakanyereka ko nibitarashobotse bizashoboka hanyuma mboneyeho muri aka kanya no kubashimira nabwo nabura kubashimira gusa icyo dutegereje ko Imana izadukorera ni byinshi Imana izakora rwose hari n'ikintu cy'ubuhanuzi Imana yigeze kuguha ewa ukagira ubwoba no kuburyo no kugitanga byakugoye hari nk'ubuhanuzi yigeze kwakira cyangwa n'izisa ukabukibufite ubuhanuzi nyine urabwakira buhari ariko iyo buje buteye ubwoba n'Imana iguha uburyo bwo kubivuga Imana yakigira ubwenge nta nubwo Imana yakihuje n'umuntu iyo ibonye hari kirakugiraho ingaruka hari izindi nzira icishamo kugira ngo umunyabwenge acyumve hanyuma nk'ubu Imana nago yambwira ngo aka kanya baragufunga ngibone ko ufite umutima urahita ugira pressure ngitumenye kubwira guke hari izindi nzira ibicishamo kugira ngo kivurwe cyangwa se gikorwe kandi ukacyakira neza hanyuma icyo kintu niki kugira ingaruka cyangwa se ikibazo hanyuma niyo mpamvu nakubwiye ngo Imana yacu ifite ubwenge yego utandukanye n'umuntu hanyuma ibyo ituma ibintu bitandukanye yego hari giye gutuma wenda ikakwereka nk'urugo rumeze ukuntu cyangwa se ibintu bimeze ukuntu naguhita ugenda ngo umugore n'umugabo uvuge ngo bimeze gutya cyangwa ubwire umugabo ngo umugabo wawe bimeze gutya ahubwo hari inzira bicamo niba ari umugore yagutumyeho niba ari umugabo uramuhamagara ukamwegeza nko ku ruhande ukamubwira icyo Imana imushaka hanyuma niba yagutumyeho yo kubaka urugo rwabo naguhubukara ari uko Imana iguha inzira bose bakiyumvamo hanyuma Imana yabakisha bugufi buri muntu wese mu ruhande rwa yumvisemo bikaba ngombwa kuva aho hantu byanakemutse bakanasabana n'imbabazi nta muntu ugize urwikekwe ngo umugore yamvuze cyangwa umugabo yamvuze kubera ko Imana yatanze ubwenge hanyuma ibintu biteye ubwoba byo biraboneka bikahaba ukabwira umuntu utegereza iraje ejo akaba yigiyemo
ariko byose bijya byemera hanyuma nagaruka kuvuga ko gereza imana ibinaniwe kuyikuraho ahubwo hari imitima tujya tugira yo kwinangira ukabona ko nyine nta cyantu ukaho ngo gishoboke imana ikakwereka ko bishoboka ukayivama ariko warayigezemo gereza ukayivama warayigezemo kugira ngo ubone ko imana ivuga cyangwa se ko imana ikora cyangwa se ko imana isezeranye ikagira gute igasohoza Aka twiganire ku musozo. Ujye utekereza kuzashaka undi mugabo cyangwa ufite ibikomere. Hanyuma umugabo nzamushaka. Na dutuye muri iyi si. Nago ribaba ndibiyemera ati ngiye uko nago nje niyemera mu buzima. Nge nzamushaka. Kubera niba Imana yaravuze ngo izakora ikigomba no kugikora. Nese Imana yagusezeranye ubuko itazaba buzaturuka. Nago bishoboka. Kandi ufite n'umubiri ushobora kwifuza umugabo. Cyane. Yari Imana ikubwira ubukwe iri kubona imbere yawe buhari ifite naho buzaturuka ijambo wabwiye abantu badukurikiye batekereza gukora nk'ibyo wakorewe kajya gusura ahantu abantu rwose bagafungaho ati umuntu araba mu kazana wacu cyangwa araba umugore wanjye ijambo nababwira ni ukwizera cyangwa se tukagabanya no gupinga kuko iyo ntaza gupinga naga izo ngaruka mba narazigize iyo nza kwizera cyangwa se ngahamya kuko ivugana nanjye kariyo yavuganye n'uri yari yatumye naga izo ngaruka ziba zarangezeho hanyuma twirinde gupinga cyangwa se tugire kwizera uwo musore ntago wari umuzi abe namba wamumenye ngezeyo hanyuma nari imuzi ari nko mu myaka 5 tukiri inama majyaruguru hanyuma urumva igihe cyari giciyemo cyari kinini cyane nanubwo rero nibuka akabaho ariko Imana ijya ibyemera ko biba kugira ngo uzabone ibyo ubwira abandi ubwo se ndatekereza ati bagifunga izo sangura b'umugore we ibyo joro mwararyamanye nawe urabyumva zari intambara ariko nta nibirenze byabayeho muri iryo joro nanubwo navuga ko ari iryo joro gusa igiye gishira ari kinini ntakwiyumvamo umuntu hanyuma iyo dakoze ikintu kikwibagize ibyo byose igiye kirinda kugera ari kinini cyane utigeze umwiyumvamo ushobora kutubwira ko imyaka mwamaranye yose umunani utegeze no mukunda nago nigeze mwiyumvamo kubera ko nawe ntakeza yigezanyereka iyo aza kukinyereka byari kugaragara byibuze nkamwiyumvamo ariko noneho we yarushijeho kunkomeretsa iki umutima ntabwo byari kuvamo rero yarushijeho kukubabaza reka usengere abantu badukurikiye duhe na nimero yawe ubundi rero dusoze ikiganiro hanyuma kubasengera nibyo ariko nkabashishikariza kwizera cyangwa se tukamenya n'imvugo y'Imana nago Imana nikubwira ngo ndakubakiye nagaru kugenda ngo usuzugure umugabo muri kumwe ngo Imana yavuze ngo iranyubakiye ahubwo nibikubakiye nawe gerageza kuba nibikubwiye ngo nkukoreye iki nawe gerageza guca bugufi kuko hari kenshi abantu Imana ibwiye ati wenda nkubakiye urugo nguhuje n'umugabo kumvikana ugasanga yishize hejuru kubera ko yavuganye n'Imana naga Imana ivugana natwe kugira ngo wishire hejuru ahubwo nawe uca bugufi kugira ngo imbaraga z'Imana zikomeze zikorere muri wowe hanyuma abantu badukurikiye ndabashishikariza kwizera ndetse no kumva imvugo y'Imana imvugo niba Imana ivuze n'uyifata uko itavuze cyangwa se niba ivuze kimwe ngo ushireho bibiri vuga icyo Imana ivuze ubundi numara kuvuga iki Imana ivuze izagenda ikwagura cyangwa nibona nibikwiriye nabyo bizaza hanyuma rero abantu badukurikiye tureke kwishyira hejuru twigire abo tutari bo twishyire ku rwego tutagezeho hanyuma jya ugaragaza ukuri n'imbaraga zawe uko ziri Imana izirwana intambara nimara kuzirwana ari ubukene ufite izabusobanura ukena izi kuzanarya ibabara izi neza kuzishima nakubwiye ngo njye muri iyi minsi ndi kubwiza abantu kuri ndetse mfite no kwishima kubera ko mfite ibyishimo mu mutima ndi guseka bigakunda hanyuma umuntu udukurikiye waba waranyuze mu buzima nk'ubwo ndimo cyangwa ari kubona buri mwo kumusatira Imana yonyine niyo ishobora byose niyo yahindura ubuzima bwe niyo yatanga kwizera kuri we
hanyuma akamenya ko Imana atari imiryango. Hanyuma iyo maze kumenya Imana naguvuga ngo mvuka mu muryango ukomeye. Kuko imiryango ikomeye turemera ibaho pe. Ariko iyo maze kumenya Imana umenya n'Imana umuryango ugahita uguca kubera ko wamenya Imana. Nabyo bijya bibaho. Bakabona ko wabuze ubwenge, bakabona ko wazimiye. Nabyo bijya bibaho. Ariko iyo wizeye kiri hejuru ya byose ari ishobora byose, imiryango nta kiri gutwaye. Hanyuma irakureka abantu bakamanza bakuvaho, bamara kukuvaho ikabereka ko ariyo yakoreraga muri wowe, byaba na ngombwa bakajya baza ngo turamboreho ibiganza kubera ko bayahinduye amateka bo batari biteze. Hanyuma ikaguha n'ibyo utari kuzabona mu gisekuru cyanyu. Mu by'ukuri kwishima nta muntu wari kubima, nta muntu n'umwe wari kubindemera mu mutima ngo nishime, ariko ndashimira Imana yampaye kwishima. Hanyuma ngashimira Imana yangejeje mu gihugu cy'iwacu. Ubu ndavuga bikemera, ngaseka bigakunda, ndetse abantu bose nkabiyumvamo. Ariko ubundi nago nabiyumvagamo. Hanyuma niryo jambo nahereye mvuga ngo kwizera. Niryo jambo rikomeye. Kwizera rirakomeye. Hari igihe naba ndi kubivuga gutya, undi muntu yabyumva akabibona ko ari nka burage. Ariko kwizera kufata ibitariho bikabaho, bikanakomera, bikazakugeza naho utari kuzagera. Hanyuma Imana nibikubwiye ngo nguhaye urugo rw'umugisha, nguhaye iki n'iki cy'umugisha, cyangwa se nguhaye umugabo w'umugisha, cyangwa se ikakubwira ngo nkugize umusirimu, tegereza ko uzaba umusirimu. Ariko ikitonderwa muri icyo gihe nikubwira ngo uzaba umusirimu kandi uri umukobwa, uzahita uyibwira n'umugabo uzamugira umusirimu kugira ngo bitazagira uwo biguhusha. Kubera ko njyewe Imana ishobora kungira umusirimu mu ruhande rwanjye, hanyuma naza kugera igihe cyo gushaka, cyangwa se wowe udukurikiye ukagera igihe cyo gushaka, ugashaka umunyacyaro utazi no gukaraba. Hanyuma hari igihe wamucumuza, kubera ko tujya tubona kenshi abasirimu hari igihe yoga ku munsi nka gatatu cyangwa kabiri, wowe ukamucumuza. Hanyuma niba ikusezeranyije ikintu, nawe nikimukorere, hatazagira umuntu ubangamira undi cyane. Hanyuma niba ivuze ngo ibahaye amafaranga, nigerageze umugari muhe nawe igire twuguha kugira ngo mufashanye. Hanyuma Imana y'amahoro ize kuduha ubwenge muri iyi minsi, kandi turemere kwizera guhamye cyangwa se gukomeye. Kuko ijambo twaheraho ryavuze ngo nitwizera ijambo rye rikaba muri twe, tuzasaba icyo dushaka cyose tutagira gute tuzagihabwa. Njyewe namaze igihe kirekire sengera kwishima muri njyewe. Hanyuma kwizera niko kwaremye kwishima muri njye, kuko ari cyo nasabye. Yabimaye nk'uko nabisabye. Imana nishimye, ndayishimiye. Hanyuma ndayishimira ko ikinkomereje ku murimo wayo. Iracyankomeje ku perezida bwa korari yacu n'iyo nkuru ku mudugudu wacu. Hanyuma gurupe nayo iracyankomeje kuko ndi umuyobozi wabo, tugera mu bantu nk'ijana. Hanyuma Imana byose irabinshoboza, n'ibindi byinshi idushoboza tugerageza kubikora. Yego, reka usengere abadukurikiye batwumva, ufite ikibazo runaka usengere ingeri zose zidukurikiye. Ababyeyi batagira imbyaro yacogojwe nacyo, hari abantu badafite aho kuba, hari abantu badafite icyo kurya. Benshi cyane badukurikiye mu izo ngeri zose barimo, zamuye isengesho muri ubwo buryo, twiteka avugana nawe akitubwira. Yego, reka dusenge. Mana, tugarutse imbere yawe kubw'izina ryawe, tugarutse imbere yawe kubw'imirimo twari turi kuvugira kuri uyu musozi, kugira ngo izina ryawe rishimwe. Nyemerera ubane natwe, kuko tutashobora kwigeza uzahatugeza izina ryawe rihabwe icyubahiro. Kandi waravuze ngo icyo tuzasaba cyose tuzagihabwa, kandi icyo tuzatura ku bwoko bwawe kizaremeka, kuko uri Imana irengera kandi uri Imana itabara.
igitondo kiza nk'iki nsengeye abadafite icyo kujya kugira ngo kibahe. Waravuze ngo nitwizera tuzabwira imisozi kurweho, uravuga ngo nitwizera tuzakora ibirenze n'ibyo wakoze. Dusabiye abantu icyo kujya muri iki gitondo, dusabiye abantu babusa urubyaro kugira ngo bahe urubyaro, kugira ngo izina ryawe rikomeze guhabwa icyubahiro. Dusabiye abantu badafite aho kuba kugira ngo bahabaho kuba. Dusabiye abantu bari mu buzima nk'ubwo nanyuzemo, nzi neza kukunyuranya iminsi n'ibihe, nzi neza ko amateka ajya ahinduka. Aho imiryango yagutaye uraseruka ukaboneka kuko ushobora byose. Aho imiryango yananiwe uraseruka ugakora kukuri Imana. Nyemerera iki gitondo buri muntu wese uhaze kwifuza kwe, abadukurikiye bose nyemerera, ufite icyifuzo umugeraho, ari umurwayi umukize, ari ufite ibibazo ubikemure kukuri Imana itabara. Nyemerera buri muntu wese umukemurira ikibazo, kuko ijambo ryawe ryaravuze ngo ibibazo tugira bingana n'ibisubizo tuzahabwa, kugira ngo izina ryawe rikomeze guhabwa icyubahiro. Nzi neza ko dutegereje ibisubizo byacu. Ngaho nyemerera uhaze kwifuza kwa buri muntu wese. Kemura ibibazo imiryango itashobora gukemura. Abakeneye amafaranga urayafite uyabahe, abakeneye ubutunzi butandukanye ububahe kuko byose ari ibyawe, abakeneye amahoro nk'ayo nagusabye uyabahe kuko byose ubifite. Urakoze ko wihagije, kandi urakoze ko hari imiti musanye muri iki gitondo, urakoze ko hari n'ibyo wubatse, urakoze ko ugiye kubikorera kwiyubahisha, ko hari benshi bazatanga amashimwe muri iki gitondo. Mbisabye Imana, mbyizeye ko kiri kumwe natwe, ni mu izina rya Yesu urakoze. Amen. Nimero yawe? Nimero yanjye ni 0788 24 55 197.